mutsibagirwa gukanda subscribe kuri The Voice muri subscribe channel nziza kandi izana abantu nyine bafite ikiri ikiro baremereye Made La Farua muza mukanda subscribe mukande kuri kakazogera mukore like na share na subscribe mutanibagiwe. Nongeye kubaha ikaze kuri The Voice TV, nongeye kubakira mwese abadukurikirana aho muherereye mwese Afrika ndetse n'abari mu bihugu bya kure mwese ndabakiriye kugira ngo mashe kubana nanjye muri kiganiro. Uyu munsi wa none nongeye kubagarurira wa mustari, benshi bakomeje kudusaba ko tumugarura. Uyu munsi wa none namugaruye kugira ngo tumubaze byinshi. Reka manze mwakire tubone gukomeza mu kiganiro cyacu. Welcome on The Voice TV. Thank you very much. Amakuru yawe? Amakuru ni bo. Urakomeye? Yeah, meze cool. Ndabona wifunze kabisa, ndabona ntacyo baye, urakeye? Mbonye ndi mu rugo ntago ndambara neza, nuko nkiri mu rugo. Oh wow, none ujye ifunga birenze to? Ndi imyenda mu rugo. Ako ndabyishimiye, ndabona wambaye neza kabisa. Murakoze. None isaha ni utuye? Ah, naje kukwanika imyenda. Oh, okay. Ejo twagize gutya tubona ibintu biri gukirira biri guki ibintu byakiye ibintu cyane ku ma status ku ma Instagram ma Facebook wambitse umuntu impeta ese bya bintu ni wowe cyangwa abantu barakubeshye? Yeah, it's true story. Nibyo ni njye. Ni wowe? Uriya mukobwa ni ukunda? Niwe mama w'abana. Oh wow. Abantu rero mutaza amazina arimo kwitwa anga abandi bitwa my friend mwabahungu mwe mutwite natwa amazina meza mama w'abana uramwubaha cyane ndabyumva. So niwe muntu mufitanye ubukwe cyangwa? Niwe dufitanye ubukwe. Oh, ufite ubukwe ryari? 21st November. Wow, twarabibonye abenshi birabatungura. Ese ubwo niba ntakwinjire mu buzima hari umukobwa wenda wundi wateretaga ubu ngubu kuri uyu munsi wababonye iriya foto akabigira ikibazo? Ubundi njye mu busanzwe ntinya abakobwa. Utinya abakobwa? Nese uriya wamutinyutse ute niba utinya abakobwa? Ni Imana yamunyeretse. Imana yamukweretse? Buriya se urasenga ku buryo Imana yakwereka umuntu ikakubwira ko ariwe muzabana? None se ntabwo turi abana b'Imana ubundi? Oya, turabana b'Imana ntago mbihakanye, but ntago numva ko usenga bya bindi Imana ishobora kwereka ngo uyu muntu niwe muzabana. Umugore mwiza umuhabwa n'Uwiteka. Nanjye naramusengeye Imana iramuma. Wow, abasore mudasengera abagore mugafa gusa kuza gushaka, please namwe mugende musengere abagore kugira ngo Imana ibashe kubazanira abagore ngo umugore mwiza umuhabwa n'Imana. Ntakwinjiye mu buzima, ukora iki mu buzima busanzwe? Ndaho, nta kintu nkora. Nta kintu ukora kandi ushize twarakubonye ku mateleviziyo wakiye ibintu ngo umunyamakuru cyangwa se wowe nabonye? Ah, ntabwo ari njye, ahubwo njye nkora filime. Ukora filime? Nari nibeshe. So guys, uyu ni umuntu ukora filime. Ukora filime gute? Urazikina cyangwa hari abantu badasobanukiwe aho ngaho? Ngira ngo abantu benshi bamaze kubimenya. Papa Legend. Ukora filime? Ndashutinga nkaneditinga. Wow, niko kazi se twavuga ko niko kazi ukora buri munsi cyangwa se bimeze bite? Nyine ndi byose. Uri byose wowe imanukiye tu. Nta mikino. Guys, nkuko mubizi mbagerera kure kugira ngo mbagerere ku ba stari batandukanye. Uyu munsi rero ndi mu gice navuga ko ase hano bahita gutaho utuye. Hano bahita Kitengera. Ndi muri Kitengera namuguye gitumo. Murabona ko yari yagiye kwanika imyenda nta makuru yari afite nubwo ntaberetse video yose, ariko namuguye gitumo kugira ngo tubashe kumubaza neza ese ya foto niyo bimeze bite. None se umudamu wawe waduha amahirwe yo kumubona? Kwifata se? Oya, atari kwifoto, tukamubaza nk'ibibazo twabajije. Mwamubona ariko ntago turi kumwe. None ntago muri abana birumvikana ko mutari abana, ntago muri arushinga mbese muri make. None se muzaze? Muzaze tuzabaye interview mu bukwe. Mu bukwe cyangwa muri honeymoon? Oya, mu bukwe. Okay, wow, atwemereye interview mu bukwe ntabwo atwemereye ahantu navuze. Guys, mwese abasore ndabashishikariza ko mwakomeza gukora amakwe mukayakora muyakoranye n'abadamu muhawe n'Imana. None se ni ihe inama wagira abasore kuri ubu ngubu batari gutekereza gushaka batabifite, wabagira ihe inama? Inama nabagira gushaka ntago ari agahato, n'igihe ubyiyumvamo ukumva nyine wabyumvishijemo igihe cyageze, kuko iyo washatse wabipanze nibwo biba ari fresh.
ariko rero gushaka ibyo utapanze akenshi usanga ingo zisenyuka ngo nundi nabikoze bampatiriza ngiye ku giti cyanjye nabyiyumvisemo numva kandi imyaka yari amaze kuba myinshi ndavuga nti reka nshyire mago ikibazo nshaka kukubaza nihe nama wagira abahungu like hari abakobwa benshi hano bababajwe n'urukundo bababara abahungu barabatereta bakababesha ko bafitanye amakwe urumva batafitanye nayo makwe bakababesha urabiza bikiyemo ndakeka wo ngushate mwarabanje guteretana kandi warateresa abandi so nihe nama wagira abahungu babesha abakobwa kuri muri make inama nabagira gusa ntago bamenye umuhungu uri serie cyangwa ngo umenye umukobwa uri serie ariko nibashaka bakomeze babeshanye uwa bahari none ho wowe ubifurije ko bakomeza kubesha abakobwa kandi abakobwa twe turababara like usanga umuhungu arimo kubesha afite uwundi atereta bafitanye gahunda byumvikana ko bayifitanye akakomeza akakubesha akagukinisha akakubabariza umutima nese nihe nama mbese wababwira cyangwa se ni nk'ikiye kintu wababwira ko niba ari byiza cyangwa atari byiza erega umuhungu kubesha uramubona ukuntu avuga urabimenya mbese na za message kwandikira ubuzibona ariko nyine ntago ari byiza n'ukuri niba nge ntago wange namubeshya ntago ariko buriya nturuze mushaka kubesha n'umukobwa imyaka 2-3 ejo gatsora sebereze sinundi ubwo nyine ntago abara w'Imana yakugeneye uwawe abahari rero mwabahungu mwabagenzi banje harimo na ba Benjamin harimo na ba ni benshi tuzanye atarashaka mureke kubesha abana abandi kubera ko iyo nawe babikoze mushikwa urababara n'ukuri kubesha n'umuco w'abapagani kandi muzi ko turi abana mu batambyi ubundi kera abanyamurenge ntago twabeshaga warabeshaga nyine bagahita baguca nko mu muryango ariko sinzi impamvu nimba ari aho turi nimba ari ikizungu caje sinzi ariko kubesha si byiza mugende mu bireke wawu urakoze cyane abasore mwese mudukurikiranye kuri uyu munsi kuri The Voice nabasaba ko mwareka kubeshana kuko urukundo sinzi wenda uko ndaza kubaza umutumirwa wacu neza ako urukundo ntago ari ikintu cyo gukinirwamo ese wowe urukundo rufata nk'iki wowe iyo wumva umuntu avuga ngo urukundo wowe rufata nk'iki urukundo kuri njyewe no guhobagira ko amaranga mutima yawe hari giye ukunda umuntu ufite ubumuga bwo kutabona ugakunda umuntu ufite ubumuga bwo kutagenda no guhobagira ko amaranga mutima y'umuntu ni ku rukundo rumeze ese hari ubwo byigeze kukubaho ugatekereza wenda wanganye n'umukunzi wawe kuko ntagarura mukobwa mukundanye bwa mbere sibyo wakundanye n'abandi hari ubwo byigeze kukubaho ukumva ko ukundanye n'umuntu wenda mwashwa n'ukumva akiyahora byigeze kukubaho oya naba ntari umukristo aho ngaho nakundanye nabo tugatandukana ariko ntago numvaga nakwiyahura waye umuntu w'umugabo akiyahura kubera umukobwa none se umuntu wiyahuye ukabyumva ko ari umuntu wiyahuye kubera urukundo umufata gute uwo muntu ni imbwa oh so guys murakoze kubana natwe umutumirwa wacu arakoze cyane kutwakira bibaye ngombwa ko wiba niki wakwiba bibaye ngombwa ko niba Wewe kwiba harimo ibintu byinshi hari ukwiba ubwenge hari ubwire kintu wewe ikintu umva cyagufasha bibaye ngombwa ko wiba niki wakwiba ikintu nakiba nakiba ubwenge bibaye ngombwa ko amafaranga akiba amafaranga na gute nakibangana gute umva aho ngaho sinagusubiza kuko byategwa na yarabara aho ngaho napakira umutumirwa wacu arakoze cyane mwabonye ko ni umuntu ushimishije wiganira na buri wese arakoze cyane kandi tuzamutumira n'ubutaha kugira ngo akomeze atugezeho story watubwiye ko afite ubukwe ubwo ubutaha tuzamugarura ari kumwe n'umudamu we murakoze mutsibagirwa gukanda subscribe kuri The Voice murabisikari channel nziza kandi izana abantu nyine bafite ikiro baremereye Made La Farua muza mukanda subscribe mukande kuri kakazogera mukore like na share na subscribe mutanibagiwe Papa Legend TV turabakunda cyane mwese ciao ciao